9. Aranywa, amugurira n'akabenzi, arabenzi, ararya rwose, yumva yuko agiyemo neza. Arambwira ati: "Ndanakunyarira rwose." Atumva ati: "Ahubwo se atuzongera n'ubundi no Mupfuye nuko atanyara se? Ntabwo anyara." Reka kubona nyarase bivuze ngo umwarire amafaranga. Ntabwo nakongera kuguha nawe ubwe, nanjye wamfubije. Ngo iki? Nanjye wamfubije, ntabwo nanyuzwe. Ahubwo reka, ahubwo nyishyura vuba njye None gushaka. umusaza nk'uwo yabishobora ubundi? Ahubwo nyishyura vuba njye gushaka Ubigenje umufundi. ute muze? Gira vuba vuba. Ubigenje. Ukuntu yambwiye, keretse n'ubundi niwongera ukanyongera. Reka, ntabwo Oya. nakongera. Uranyongera nawe kubera kabwa yuko- ntayamaye. None se yame. Aguhaye kamwe none ari kukwishyuza. Gira vuba, nereza amafaranga yawe. Ntabwo hari ikintu maze kumvamo. Byagenze gute? Amafaranga naguhaye, cyangwa inzoga naguhaye we. Sister, byagenze gute? Nakugura inzoga. Nongeye kuha ikaze, bakunzi ba Noah 250. Uyu munsi nanone nibereye hano mu nkengero z'umujyi wa Kigali, nagiye ahantu bita ku Kinyoni. Ku Kinyoni ubundi najyaga mumva, nkumva ku Kinyoni, nkumva hari nk'igiti nyine kirimo ibinyoni, nako nahageze mbona ni karitsiye isanzwe. Mageze bitewe n'iki rero? Bambwiye ko hari indaya ngo iri kurwana n'umugabo, ngo bapfa amafaranga, ngo yamusambanyije. Ariko ubwo nabo babyita gusambana cyangwa basambanya umwana? Hari abantu bakuru basambana. Ah, ubwo abantu barambwira, Manu, siko wa mugani, nubwo Ikinyarwanda kiragora kurenza n'izindi ndimi, kuko urumva nanjye kuvuga ngo yamusambanyije ntiyamwishyura, kandi mpita nibuka ko yamurongoye ntiyamwishyura. Kurongora n'ikinyarwanda cyuzuye, ntabwo ari inyandagazi. Okay, ubwo yamurongoye ntiyamwishyura. So rero tugiye kuhagera tumenye ese bimeze gute, bari gutongana. Reka ndeke kuvuga, ndabasobanurira nyuma cyangwa nzamanyuzamo mbasobanurire mo hagati. Reka tubitware vuba vuba. Nababwiye ko amakuru nk'aya yose ngewe mba ndi tayari. Uri kumva akaruru wowe, buri kimwe cyose gicunga, uri wihisha pole pole. Ngwino vuba vuba. Unywera inzoga, wowe ko twavuganye yuko twavuganye yuko n'ubundi None se we nakubwiye yuko n'ubundi akambe mbare twanze kumvugisha. Kandi noneho banze. Mbabanze kumvugisha, ndabareka. Twavuganye kuri bumwe amafaranga yanjye. Naguhaye 5000. None ndongo Maze kuguhereza neza amafaranga yanjye. Ndanayica. Nakugurira n'inzoga. Ndanayica, mereza amafaranga yanjye, mereza amafaranga yanjye. Inzoga nakuguriye. Mereza amafaranga. Igituba cyawe n'ubundi. Mereza amafaranga yanjye. Ngeho. Umva, banze, keretse n'ubundi niwongera ukanyongera. Reka, ntabwo Oya. nakongera. Uranyongera nawe kubera kabwa yuko- ntayamaye. None se yame. Aguhaye kamwe none ari kukwishyuza. Gira vuba, nereza amafaranga yawe. Ntabwo hari ikintu maze kumvamo. Byagenze gute? Amafaranga naguhaye, cyangwa inzoga naguhaye we. Sister, byagenze gute? Nakugura inzoga Twari turi z'ibihumbi kumwe mu nakugura kabari, inzoga z'ibihumbi arangije 9. arambwira ngo tugende ngo muri chambre. Twavuganye yuko Unarangiza Twavuganye yuko tuvugana unyongere. amafaranga, arangije Twavuganye Unyongere nanasabita na nyara wa mugore. Mereza amafaranga yawe. Ntabwo agira ngo- Twavuganye, mereza amafaranga yawe. Nta nubwo ugeze nibura. Murekurane, murekurane mbabazi. Murekurane mbabazi. Nawe murekure nyine. Ntabwo Keretse wancika. niba wemera kongera n'ubundi tukongera Ntabwo n'ubundi. wancikomeza. Nyine nawe murekure. Hagarara hano, buretse. Hagarara hano tubanze twumve. Hagarara hano tubanze twumve. Ngo byagenze gute? Dore uyu mukobwa rero, nari naramukunze, ariko nubwo namusanze n'ubundi akora akazi k'uburaya, noneho musanga muri bare, mugurira inzoga, turanywa Uhagaze hamwe nyine, nyine buretse nyine arayagura. inzoga. Reka tubafashe. Mugurira inzoga z'9,000. Aranywa, amugurira n'akabenzi, arabenzi, ararya rwose, yumva yuko agiyemo neza. Arambwira ati: "Ndanakunyarira rwose." Atumva ati: "Ahubwo se atuzongera n'ubundi no Mupfuye nuko atanyara se? Ntabwo anyara." Reka kubona nyarase bivuze ngo umwarire amafaranga. Oya, nta Reka, mafaranga. ntabwo byakunda. Mubyo mwavuga. Noneho ndangije. Ntabwo Buretse amafaranga. Murekurane, murekurane. Mereza amafaranga yanjye. Kitanye kitagwa ukambara ubusa, umva araje. None dore arimo aranyambura n'imyenda yanjye. Buretse gato, nawe tuza, banza utuze, tuza, tuza imutima, usubire mu gitego, tuza. Oya. Nyine banza utuze. Mereza banza amafaranga uretse yanjye, nawe ntabwo kandi. wancika utayambaye. Buretse, banza uratuje muri wowe, buretse ko niba ufite ubwoba. Oya, ntabwo ari ubwoba. Buretse, hagarara hamwe wemye ariko. Uyu mukobwa namuhaye amafaranga yanjye, namuguriye Mwavuganye angahe mbere na mbere? Twari twavuganye 3000, ndangije mugura inzoga z'9000, mugurira n'inyama ararya. Arambwira ngo aranyara tugeze mu buriri. Yakubwiye ati wowe ukora buri kimwe cyose, ibindi ubimbaza. Kunyarira rwose pe. None ubwo so najya yabivuga, si ugukomeza nanjye mugurira byera amabyere, reka yanyoye rwose. None se kuki wayemeye? Se utari buyame? Tugeze mu Yame, yame. Dusanze Uretse wa mugabo, uretse Umva yewe, yumye kera, yumye kera. Uretse. Ahubwo keretse Mureke kurwana ariko, sibyo? Mutwaye ibintu Aya gake. ntabwo turwana. Mumbabarire, ni mu Rwanda. Ntabwo Sibyo? turwana. Ni wowe wenda uri mukuri, nawe wenda uri mukuri. Reka tubanze twumve aho ikibazo giherereye, tumenye nuko bagiye ura Amafaranga yawe. Yego, amafaranga ayaguhe. Uretse mwari mwavuganye angahe? Twavuganye yuko n'ubundi ndi bumuhereze 3000 ntaramugurira izo nyama. Ndangije mugurira inyama zahwanye n'9000, mugurira n'amafaranga. Ndetse mu byo mwavuganye harimo inyama? Ah, none se ko yambwiye ngo nimunezeze, ngo nanjye araza kunezeza. None se we nta byishimo wabona? Ntabyo rwose, ntabyo, nubwo umureba oya, ntabwo, oya rwose. Ntabwo mushima. Oya, Ntabwo mushima. Oya, ntabwo ari ukudashima rwose. Wari Byoroshye. wambwiye kuri bunyane. Nakunejeje. Umva, ubu wagira ngo Mereza. reka nkubwire Mereza rero. amafaranga yawe. Keretse n'ubundi dusubiye n'ubundi. Mereza. Niba Reka, ntabwo dusubirayo, ahubwo mereza. Niba biri bukunde. Mereza, mereza. Oya, nta yandi mafaranga Buriya naguha ipantaro nta rwose. mafaranga arimo. Oya, nta yandi Mereza. nakongera, nta yandi nakongera, Arimo, keretse n'ubundi. mereza. Ndetse ubwo ibyo, oya, ko njyewe ubu ntanabihoreye pe. Uretse ibintu byanyu ubu birarangira. Oya, keretse twongeye n'ubundi tugasubiramo. None se- Ukongera n'ubundi, keretse niba noneho nibura uri Twumvise ku ruhande rwawe, reka twumve n'urw'umukobwa. Rata, byagenze gute? Njyewe twari turi muri bare, arangije arambwira ngo arashaka ko njye nawe duhura. Muhora gute? Arambwira nyine ngo Muhura? arashaka ko njya Ku nshuti. kumuha ituru. Arangije arambwira ngo arampa 3000. Izo nzoga zose yazingurira, atigeze ambwira ko biri mu arimo arazingurira kubera ubuguzi. Umva Mereza amafaranga yanjye kuko Wambwiraga ngo uraza twayavuganye. ngo kunezeza, Mva. ngo uraza ngo Ntabwo kunezeza, bikunda ngo no mu ntabwo gihe turi turyamye rwose ngo uzajya Ntabwo biva. ngumva ngo no mu rugo rwanjye ngo ntabwo nzagaruka. Ndetse hano urahava. Nzagaruka no mu rugo rwanjye ngo Urahava. Mereza. None rero Mereza ibyanjye. None rero uyu Mereza mukobwa amafaranga yanjye. Umva, reka nkubwire rero. Mereza Keretse amafaranga n'ubundi yanjye. n'ubundi Mereza. Urabona inzoga ziracyabarimo pe. Amafaranga. Urabona inzoga ziracyabarimo. Niba turi busubire rwose ukongera None se Reka, ntabwo dusubirayo. None se reka Njyewe nsubiranayo nawe. Kwa kundi rwose. Ikibazo ni wowe, wasanga ari wowe. Ibyo mubasha kwishyura. Ah. Mereza. Keretse ahubwo niba mbwira yuko wenda ari jyewe Ibyo mubasha namunyaze nabi, kwishyura. akanga kunyarira kandi aribyo nashakaga. Reka, Njye numvaga ashaka yuko Ahubwo anyarira. Oya. Ni wowe wabikoze. Reka nkwereke. Cyangwa umugabo Niba niwe ugira ngo wabikoze rwose, niba ugira ngo wese arabizi. Nawe ntabwo abizi, nawe ni ugukozaho. Niba ugira ngo rwose Mereza. Urabona Reka, reka. Oya, ntabwo None se None ngo ntabwo banza kukunyarira. Nashyiragamo Nawe rwose ntabyo uzi. Nashyiragamo rwose nka Mwigisha se ubundi Bari kwiteza abantu, bari kubakomera. Kuki yemeye kwishyura? Yo, nakubita Kuki rwose. yemeye ko ari bwishyure Yo, yo, kandi yo, azi yo. ko atazi kubikora? Ahubwo keretse wenda Reka, wemeye rwose reka. Wemeye rwose Muri ibi bipantaro, Wongera mereza rwose amafaranga yanjye. Wongera rwose Kora muri ibi bipantaro, Wongera mereza. rwose Bijyanye n'ibyo ndabihora. Wenda niba Gira vuba. Ntabwo njyewe nsigaye nyiza abantu, nanjye nkakubitwa, nzajya mbareka bakore. Ubu rero Mereza. Oya, ni ukuvuga ngo rero keretse rwose Reka mubaze, uretse. niba noneho Wowe icyifuzo cyawe ni iki? Wowe ni amafaranga, wowe urashaka ko bigenda gute? Njyewe rero keretse niba yemera yuko n'ubundi azo ari bwongera akampa n'ubundi ibyo yasezeranyije, n'ubundi yari yamwenga aranyarira Icyo ushaka ngo no mu rugo ngo ntabwo nzasubirayo. Reka, Mfite umugore hano waje gutura. Yari yambwiye ngo Ntabwo waje gutura, mereza None ntiwambwiraga ngo urandyohereza Mereza yanjye ngo twavuganye. urandyohereza. Mereza, None mereza nsanze cyangwa nkukubite. Oya, ntabwo Ndagukubita pe. Ntabwo Ndagukubita bya nyabyo, ukumva? Ntabwo nakongera Mereza. n'amafaranga rwose, ibyo wariye birahagije. Hey. Ibyo wariye birahagije. Ndebera. Ntabwo Ariko ndebera umugabo nta yandi nk'uyu nguyu yo kwifata nta yandi akajya mafaranga. kumbeshya None akajya se, kumbeshya amafaranga yanjye wambwira- nawe unige unige. Urabona rata, urabona ukuntu ari ikibunke. Ese undi ko nawe wajya uramubyaye, ko mbona wajya uri muzima? Nyine yambwiraga nyine ngo Wishakira gutwana. Nawe unige mereza amafaranga yanjye, mereza amafaranga yanjye, mereza. Uyu muniga nawe. Mereza amafaranga. Dore ko indaya mutagira Mereza amafaranga mutagira yanjye. n'impuhwe. Mereza amafaranga yanjye. Ese undi akwihakanye wamurega? Yego ko mana, kandi atari buncike, urancikira hehe se? Reka, nta hantu uri buncike. Kandi uba waje mu kazi. Kandi njye mba ndi mu kazi kanjye, njye mba ndi kugakora. Ese akazi ukora ukamazemo igihe kingana gute? Njyewe akazi nkora nkamazemo imyaka myinshi cyane. Rero nta n'impamvu yo kugira ngo ngendane amafaranga yanjye. Kakiri gato nanjye nkumva rwose arambwira ngo maze Hano wagize wumva wapi? Reka rwose, nagerageje ntako ntagize rwose. Yesu we, nawe ntabwo uzi kubikora. Ariko rero Nawe ntabyo uzi. oya, Mereza ubanza urebe. ibyanjye. Yagize gutya, agira gutya n'ubundi. Arabanza aricara, noneho nanjye ndamwegera. Noneho amaze kumwegera arambwira ngo sunika, nkasunika. None ndamubwira ngo ya mazi ngo katarimo kuza, ngo oya, ngo sunika cyane, ngira Ntabwo cyane, uzi kunyaza. ngira cyane, nabwo biranga. Ntabyo uzi. Uyu Ntabyo uzi. Iyo uza kumenya biba byabaye. Nta yandi mafaranga Mpereza nakwongera, amafaranga nta yanjye. yandi mafaranga Mpereza nakwongera. Ibyo wariye rwose, Mpereza ibyo wariye, amafaranga yanjye. ibyo wariye se buriya, Mpereza. ibyo wariye se buriya. Mpereza amafaranga yanjye. Mace tubikemura Mpereza mutarwana. amafaranga yanjye. Ibyo bintu byo kurwana ntabwo ari cyo cyabikemura. Mpereza amafaranga yanjye. None se reka nkubaze, uretse wowe ntabwo waheza, Karangura. wowe ntabwo waheza ko yakuguriye. Ntabwo byakunda wapi, hoya, ntabwo byakunda. Uhagaze hamwe ngo ubishobore. Rega. Ntabwo byakunda. Uyu mugabo ntabwo ujya uvuga uhagaze hamwe. Oya. Ntabwo mwakwitonda mukanumvikana bikagenda neza. Jewe Oya, amafaranga nama amafaranga yanjye. Niba Murwane mwiteze abantu. Namuguriye inzoga, namuhaye akabenzi, yariye nta Ese kugeze. papa, ufite umugore ubundi? Mfite umugore n'abana batatu, abana Ubwo banjye. nta soni biguteye kuba uri mu None se bana ko batoya oya, yari yambwiye ngo nawe arakuze, ngo ngarananezeza ngo kurusha ngo Ese ngo wabona no ku isi biragaragara ko ari umuto, uretse ko nta ndaya y'umwana ibaho. Ah, ne Inda y'umwana. Uranamubona na Indaya y'umwana? None se kuba ndi umwana bivuze ngo ansuzugure? Ndetse wowe n'ababyeyi Yange kuyamba. ababyeyi ugira? Nta yandi mafaranga nakongera. Niko. Nta yandi mafaranga. Ababyeyi ugira ko waje mu buraya hakiri kare? Ndabafite, ariko ntabwo mbana nabo. Ndetse Ntabwo. ubwo iyo ugenda ukabana nabo ukava muri uno mwuga ko atari byiza? Hoya, niko Ah, nabishatse. uyu ngo yamenyereye kurya y'ubusa, yamenyereye kurya y'ubusa. Nta Ese wabuza- yanjye Ay'ubusa se yawe nayariye? Ayanjye ntabwo- Ayawe nayariye, ahubwo yame yame Mereza yanjye. Nazo urazinyishyura. Mereza yanjye nyanywe. Ndabihorera kuko nta n'utubaraga umusaza afite. Uyu ni muzehe, reka muzehe, reka muzehe. Rero uri kumufatirana yanasinze. Mayi nka data. Nicyo nanjye ndi kubigenderamo. Mereza yanjye, mereza yanjye, mereza, mereza amafaranga yanjye. Oya, banzu yabare. Ubu nta mwana nasizoye, nta n'imbabazi naguha. Banzu yabare. Mereza yanjye. Banzu yabare. Burano burayazi. Banzu yabare. Nta n'imbabazi naguha, mereza yanjye. Reka nasi ujya kungura ugize umbwi hari ikayi twari dufite twandikamo yuko ibyo uguze Twavuganye byose twari twavuganye ko ngomba kubyishyura wapi? Twavuganye ibihumbi Ntabwo twabivuganye, ntabwo twavuganye kuri 3000. ko ibyo uri kugura Nkakugurira byose inzoga z'9000. ubyishyure. Ah, noneho Muri iyi rero. pantaro nta mafaranga arimo. Nimba gusabye ngo mwongere, nibura ntabwo mwakongera akayaguha. Nakongera kuguha nawe nanjye wamfubije. Ngo iki? Nanjye wamfubije, ntabwo nanyuzwe. Ahubwo ahubwo nyishyura vuba njye None gushaka. umusaza nk'uwo yabishobora ubundi? Ahubwo nyishyura vuba njye gushaka Ubigenje umufuka. ute muzehe? Gira vuba vuba. Ubigenje. Ukuntu yambwiye atugiye kungurira inzoga, ndamubwira: "Se wa mukobwa we, bose ubu ndakugurira inzoga zingana zite?" Ati: "Inzoga n'ubundi si ngombwa." Ati: "Ariko ibyo ari byose uranezeza." Ati: "Kuko nanjye nitugera mu rugo," ati, "ndakwicarira rwose." Icyo cy'umushinza ni iki? Yo, yanze kunyarira rwose, ntabwo. Ese kukunezeza no kukunyarira? Uzi. Utongera. Atanyariye se nakunyira? Urimo urashaka Abantu ibintu baba bavuga kunyara, ibyo ni ibi. Urashaka kwiyongeza n'akambaye utayamaye, nta n'isoni uzi ko nta n'isoni mugira. Hari icyo wakoze? Ntacyo wakoze, ntacyo wankoreye Ese naba rwose. ntacyo nakoze nkakwishyuza? Ntacyo wankoreye rwose. Naba ntacyo nakoze nkakwishyuza? Reba ubu se. Ese Reka mbakirane imyenda yanjye. ukuntu mwayapasura wenda. Yanyambuye imyenda yanjye. Niba uyavuga ko atishimye nawe, wenda wakonsomye wenda mugapasura. Umva, nanjye umupira wawe nawe ndi buguhe, nawe uragenda wambaye Urajya mu ubusa. rugo nambaye ubusa se? Nawe uragenda wambaye ubusa, n'ibyanga n'ipantaro nayigukuramo. Nari mbahaye igitekerezo nyamara cyiza, mupasure. Ndeka, reka, ntabwo Aguhe icyapa. twagabana, nayo nafata yabanesheje agaciro. Ntabwo ari buve hano. Ntabwo ari buhave pe. Ntabwo Wabigenza ute? Ubu se mumbwire, mungire inama. Ntabwo Ubu se uri koko buhave. umugore wanjye nabyumva n'abana? Kandi ari bubyumve. Oya, ntawe. Yego Oya. ko, yego ko n'amajwi. Reka nkubwire rero, noneho rero ibihumbi byanjye n'ubundi wariye, nubwo nanze kukongera ariko nzakongera, ariko nawe uzabanza unyongere nanone. Uzamwongera? Uzanyongera. Njye sinzagenda. Uzamwongera. Ntabwo Zishaka. nzaguha amafaranga noneho, ariko ubu ngubu nawe ubundi munsi hari. Oya, se. Umuhaye umupira we byagutwara iki? Oya, amafaranga yanjye ko nyashaka wayamara. Ingaruka n'ubundi uzagira ingaruka n'ubundi. None se hari ahantu ko hanuka n'iseta? Hariya niho ku ibagiro, niho bibera. Niho bibera. Hariya niho Ese bibera. ntabwo ujya wakora amasuku? Amasuku? N'amasazi n'ubundi, ariko cyane aho ntabwo uba wakarabye. Reka mba nakarabye, ni ukubera mba nahuye n'umuntu utakarabye. Nzongera. Wakora akazi nk'ako ntukarabe, bikagenda gute? Ewe rwose, Ni nawe wanukiye. nta yandi mafaranga rwose. Uyu nguyu Oya rwose, n'ahantu niwe yanukije. rwose ntabwo. Ubundi inzoga wanguriye ni Rwose ubu bwoko ariko si ubundi bwo inzoga nakuguriye n'ubundi se Ubundi nkasanga inzoga urimo uraririmba wanguriye, izishinga zirimo ni izihe? Na telefone ugira? Inzoga wanguriye. Telefone se yo ntiyayitwaye? Telefone yo ntiyayitwaye? Bwiza. Wagize ngo yankuyemo? Wayitwaye. Na telefone yanjye Wayimpaye telefone yawe? Eh baba we, we we. Ahubwo reka njye kureba kuri matera ko wayisizeho. Kanjye kureba ko wayisizeho, kanjye kureba ko wayisizeho, mpite nyishyira ku isoko. Nta n'ijana ndi bugure. Usigaranye gusa. Reka, nta n'ijana ndi bugure. Oya. Naryo. Telefone yanjye turapfa ubusa. Naryo. Telefone yanjye. Naryo, naryo. Telefone yanjye Muhave, muhave, umva nyine, hagarara hano. Ntabwo watwa, ntabwo wanira inyama. Intambara yanyu ntabwo twayivamo. Urahise ngo ntware na telefone, ntabwo ndi bubyemere. Mereza Ntabwo ndi amafaranga bubyemere. yawe. Reka mbere. Telefone yanjye none ntugire. None mva ndagufashe, mereza amafaranga yanjye. Aya mafaranga si bitatu? Bitatu byanjye nabime Ubwo pe. bitatu bikumarira iki koko, bakunyutse bagize gute? Nabime nese uyu nguyu, ubundi bitatu kuri uyu nguyu nta nubwo mba nanahombye, nese ko atazi kunyaza. Reka no gucumita Mwibanda. wapi, wagira ngo ka Ibyo bintu muri kwibandaho rero. Karasinziriye. Kama ibyo bintu uzabikate, ngo ibyo bintu ntabwo mujye muvuga imvugo iboneye, ngo kugira gute? Kunyaza. Kunyaza se ni ibiki? Nabyazi. Yewe we. Wese umufashe ukabimwigisha. Mbimwigishe se ko yari ari ko yaguze ibyo atazi kubera iki? Ngo nakunyanze se unyara ryari ahubwo? Ahubwo se Mana yanjye, ibyo mboneye ku kinyoni ni ibindi bintu. Ntabwo anezeza rwose, ntayo magana amafaranga ntayo ntabwo. Cyangwa Ubu nayo yayisigaranye rwose. Yewe, ntabwo wavuga uri njye ubu numiwe. Telefone yanjye. Uteye. Oya, telefone Mugabo. nayo ngubu urayisigaranye. Ahubwo Uteye. kajya kureba yuko wayishyize ku buriri, reka njye kureba. Njye Ubu rero agiye mu nzu nanjye. Urabona wakira wigende. Nanjye mumperekeze. Ndetse ubwo uri kugenda ese ako menya nta n'akabara gufite ni ukuntu agenda, urabona indaya wowe wayiva mu nzara, indaya igende. Urayijyanye, urayajyanye. Hey, umva aragukoraho ariko. Ese urabona wamufata hari ahantu ageze? Umva aragukoraho, umva n'ubundi niduhura urayama. Urumva koko hariya koko wagira. N'ubundi niduhura urayama. Ese wabona ushaka guhohotera undi mwana, ariko undi musaza uko ntabwo ari umwana. Ndetse ko yanze, ko yari yanze kunyishyura ariko Ese nareba. nakubwiye agura icyatanu nacyo uracyanga. Ubwo se Kari agatelefone se sindi bukagurisha akavamo. Karahari. Eh, nakabonye. Gusa baraguha nkangahe? Baramama, ahubwo baranayakuba. Yego. Baranayakuba. Nuko nyine nta kundi. Nta kundi nyine. Ubu Kakagire ku muntu. Ubu ugiye gusubira ku iseta, ariko ubwo ni ku iseta, ni ku isoko, ni iki? Ni ku isoko. Ugiye gushaka abandi. None ndetse kubona ndaburije. Mbere y'uko nsoza ngo nitaye nsubire nanjye aho naturutse, umaze guhura n'abagabo bangahe? Maze guhura n'abagabo bangahe uyu munsi se cyangwa? Ku munsi wo byibura ni bangahe uhura nabo iyo wabonye benshi? Iyo nabonye benshi, reka Ku munsi uhura na bangahe? Njye ntabwo mba nshaka benshi, pfa kuba iyo muye n'umuntu umwe we mu gitondo, wenda nka nimugoroba nkahura n'undi, biba bibaye. Ntabwo njya mbikunda ushobora cyane. N'abandi? Batandukanye. Ati? Yii, batandukanye. Kuri ubu uri fier yabyo, wabuze akandi kazi wakora? Genda ushaka akazi ukora, uracyari muto. Ndaza kubikurikirana ndebe icyo gukora. Sasa rero, bakunzi ba Noah 250, murabizi ko nari nababwiye ko nanyarukiye hehe? Ku Kinyoni, hano hepfo ya za Nyabugogo, niho byari biri kubera inda yari yishe umusaza. Nuko tuhabaye nyine tugatabara ku bw'amahirwe, tukabona uko tumucikisha akirukanka akigendera. So nuko bigenze rero, tubane mu nkuru zitaha. Yari Souvenir Smart Boy, nagutaha.